Ibihe byiza mwese nanone mukomeje gukurikirana Ndizino. Turu ni urubuga rubanyurizaho amasomo y'umuziki, inama ndetse n'ibindi byose byerekeranye n'umuziki. Yes, aha uyu munsi rero naje nje mu isomo rikurikiraho, isomo tugiye kurebera hamwe ngo amarangamutima aruta tekinike. Yes, amarangamutima aruta tekinike. Ndasubiramo bwa gatatu, amarangamutima aruta tekinike, niryo somo uyu munsi mbafitiye. Techniques ni nziza, techniques turazikeneye, kuba wumva ijwi ryawe ririmo utuntu tw'utunyorosho. Abandi bakunda kuvuga ngo harimo guhogoza, abandi barimo bakunda kuvuga ngo harimo vibratos, abandi bakunda kuvuga ngo harimo amaruns, abandi bakunda kuvuga, yes, ama techniques menshi mukunda kumva abantu bakunda gukoresha, baba baririmba baba bataririmba. Amatekinike abantu benshi bamaze igihe bayamenya, bamaze igihe bayamenya, n'abakurikirana Ndizi Note bamaze igihe bagenda bamenya ikintu cy'amatekinike cyane, kuko ni ikintu ngenda ngarukaho cyane. Ariko hari ikintu bakunda kwirengagiza, kandi ni ikintu abaririmbyi benshi bagomba kumenya no kwitaho: amarangamutima aruta techniques. Yes, amarangamutima aruta techniques gute? Wigeze wumva indirimbo, ukumva indirimbo iragukuruye, kumva indirimbo iragufashe, kumva indirimbo iteruye umutima wawe, iwukuye hano hasi irawuzamuye iwugejeje hejuru cyane, ariko mu by'ukuri wakumva iyo ndirimbo ukumva nta tekinike nyinshi zirimo, ukumva nta biki byinshi birimo, ariko ukayoberwa uburyo ki iyo ndirimbo igufashe ikagukura hasi ikakuzamura? Iyo ndirimbo ikintu kiba cyakoreshejwe cyangwa ikintu kiba kirimo cyangwa ibanga riba ririmo ni amarangamutima. Amarangamutima, iyo ndirimbo iba irimo feelings. Ni ukuvuga ngo kuririmba ntabwo byagakwiye kuba ari gusohora ijwi gusa cyangwa kurisohora ngo urisigirize urinogereze gusa. Aha oya, kuririmba byagakwiye kuba ari ibintu uri guhuza nawe ubwawe, ukabihuza na spirit yawe cyangwa ukabihuza n'umwuka wawe nawe mo imbere, ukumva ko ni ibintu birimo biragusohokamo. Noneho ibyo bintu niba biri kugusohokamo koko bya nyabyo, birasohoka nibirangiza bitouchinge ku bantu, bisohoke nibirangiza bitouchinge ku bantu, bisohoke nibirangiza bitouchinge ku bantu. Icyo gihe uba wakoresheje iki? Uba wakoresheje amarangamutima. Icyo gihe hari n'igihe uba utakita rwose ku kintu kigendanye n'amatekinike. Iyo utatita ku kintu kigendanye n'amatekinike, icyo gihe hari igihe amarangamutima aba ariyo ari gukora, ku buryo ijwi ryawe riva hano hasi rikazamuka hejuru, rigakubita rwose abantu, rikabahungabanya, ku buryo rwose abantu ribakurura kandi rikabakurura ari benshi. Indirimbo wayiririmba hariya igakurura abantu benshi benshi cyane. Kubera iki? Kubera ko wakoresheje amarangamutima. Amarangamutima rero ni ingenzi cyane, ni ikintu ugomba kwitaho cyane. Rero hari ikintu ugomba gukora kugira ngo ibyo bintu bigukorere, cyangwa se kugira ngo ubashe kuba wakumva ibintu, cyangwa se uko kuntu amarangamutima ashobora gukurura abantu cyane. Ukuntu ushobora kubikora ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ugomba kwitaho, kuririmba wumva ibyo uririmba, kuririmba wumva ibyo uririmba, ibintu uri kuririmba, understanding, ku-understandinga lyrics. Icyo ni ikintu cya mbere ugomba kwitaho. Niba utari ku-understandinga lyrics cyangwa utari ku-understandinga amagambo, reka nkoreshe Ikinyarwanda, niba utari kumva Ikinyarwanda mu buryo bwo kuririmba, urumva birakugora cyane. Gerageza ukoreshe Ikinyarwanda kugira ngo mu buryo no gerageza ukoreshe kuririmba wumva ibyo uririmba, wumva ibintu ndi kuririmba bimeze gute, ibintu ndi kuririmba birasoundinga bite, ibintu ndi kuririmba, sujet ndi kuririmbaho, topic ndi kuririmbaho ni iyi, ni ikihe kintu ndi kuririmbaho, ni iyihe titre ndi kuririmbaho, irimo iravuga ibiki? Ese ni urukundo? Ese ni agahinda? Ese ni ibyishimo? Menya ibyo bintu kugira ngo nurangiza ubifate noneho wihuze nawe. Nubikora uko nguko, ndakubwiye rwose bizakora ikintu kinini cyane kuri wowe. Noneho menya icyo amarangamutima ari cyo. Banza wowe ubwawe wibaze uti: "Ubundi amarangamutima ni iki? Amarangamutima ni iki?" Tanga urugero rw'amarangamutima kuri wowe, icyo bivuze kuri wowe. Andika A, andika B, andika C, andika D. Nurangiza, numara kumenya icyo amarangamutima ari cyo kuri wowe, uzahita ukomeza rwose kuri ibyo ngibyo. Yes, ngibyo rero ibyo nari nabateguriye ku bigendanye n'iri somo. Niba wifuza kuba waba umwe mu banyeshuri ba Ndizi Note Music, ushobora kunyandikira kuri nomero uri kubona muri description. Mukomeze kugira ibihe byiza.